umutoza w'ikipe y'igihugu Amavubi iyo yatumiye umukinnyi ahita yumva ko aho amwanditse n'uwo nguwo azahora muhamagara nta kundi kumukurikirana nta kumugenzura twakunze kubibona mu makipe akomeye usanga abatoza bigira kubibuga cyangwa bakohereza ba scout ya usanga nk'ikipe ya Manchester tuvuge iri gukinana na Newcastle usanga uri umutoza w'ubwongereza Southgate yamanutse ugasanga yaje muri stade bitunguranye bakajya kubona bakabona yicare muri stade ari kureba barashije urugero wenda amagwaya ari kureba abakinnyi be ukuntu bitwara arareba ninde nzahamagara ese uyu muntu ari muri forme cyangwa abimeze bite ariko usanga sinzi ko icyo kintu mu Rwanda kihaba cyo kuvuga ati ndazamutse mfashe indege yanjye ngiye muri Kenya ngiye kureba uyu muzamu nyarukiye muri Tanzania cyangwa niwa hu Burayi ngiye kureba ko aba bakinnyi bakina mbere yuko mbahamagara ese ni iki cyarusha abo mu Rwanda bakina ku mwanya we ni iki abarusha Soka 21 channel ibagezaho umupira ibiganiro by'umupira w'amaguru ibiganiro byubaka ibiganiro dufatanyiriza hamwe tukavuga ku mupira w'amaguru cyane cyane wiwacu mu Rwanda icyo usabwa rero ni subscribe ku nkuru zacu kugira ngo uzajye ubona n'inkuru z'ubutaha kora comment kugira ngo dugusangire ibitekerezo ubisharinge n'abandi babibone ndetse na like nayo irakenewe rero uyu munsi rero tugiye kuvuga ku ikipe y'Amavubi tugiye kuganira ku ikipe y'Amavubi igiye kwitegura imikino y'igikombe nyafrika mu kwezi gutaha muri Werurwe ikazatera n'ikipe ya Mozambique ikipe ya Mozambique ni ikipe byagaragaye ko nayo atari ikipe yoroshye ubwo rero aka kanya tukaba tugiye kubiganiraho cyane cyane abakinnyi uko abakinnyi bazahamagarwa ese Mr. J hano ndakwakiriye ubona kugira ngo Amavubi abe yakwitwara neza nkuko yitwaje ejo bundi mu gikombe cy'amakipe cy'Afrika cy'amakipe ya Afrika ariko abakinnyi bakina mu gihugu mbere uko yitwaye byibura azaba ariko yanitwara muri imikino isigaye ya yo guhatanira kujya mu gikombe cy'Afrika ubona Amavubi byibura arasabwa iki ese yahamagara bande cyane cyane turavuga ku makinnyi bakina hanze y'u Rwanda urabona hakongerwa hame ayahe maraso muri aba basore bigaragaje muri iminsi muri kirya gikombe muri Cameroon ubonye ikintu bigaragaje rwose Mr. J kubwange numva aba basore nibo bakwitabazwa aba basore bakinye cyane numva ari bo bakwitabazwa ubundi kubwange nge numva ariyo kipe baterwa koko igahangana na Mozambique yes TK urakoze cyane ubwo ikipe y'igihugu Amavubi iri kwitegura imikino yo mu matsinda F yo kujya mu gikombe cy'Afrika ndagira ngo ni umukino uzaba mu kwezi gutaha ku itariki 24 bikaba bivugwa ko hari abakinnyi bakina hanze bateganyijwe kuzahamagarwa ariko tukibaza tuti aho bakinnyi bazahamagarwa ni bande ese hazakurikizwa iki ese urabona hari umusaruro biziyongeramo ese hari icyo bizongera cyane ko Amavubi twifuza ko yahora agera kure ese umutoza nkuko bivugwa ko umutoza ashobora kuba yongerewe amasezerano murabona aba bakinnyi yahamagaye bizagendera kuki hakaba hari abakinnyi rero umutoza ntarahamagara ahubwo buriya wowe Mr. J urabona abakinnyi bahamagarwa bakina hanze urabona kuri chip wabonye ejo bundi tera cyane hari muri Cameroon ubona umutoza yakongeramo amaraso mashya nge numva iriya chip yateye ejo bundi yayirekira kuriya ahubwo ntekereza kuba ari abakinnyi bandi ashaka kongeramo hari abakinnyi barimo Haruna Niyonzima hakaba harimo uwo bita Kagere Medi hari abashyizwe ku rutonde hakabamo uramuzamu wa Taska Emery abo ba Salomo abo bani Sariki Salomo barwatubyaye bose ariko se ubona ko ubundi ni ngombwa ko bose uko nabakinnyi mbona bagera ku 10 ubona ni ngombwa ko bose uko bose bahamagarwa ntago ariko bazakenerwa kandi bose nahantu bari namakipe bakinamo ntago bose ariko bahagaze neza kandi ntago ariko bari gutanga umusaruro ubona ikipe y'igihugu yakongerwamo amaraso mashya nk'abantu bangahe byibura bakagombye kureba nk'abantu nka babiri cyangwa batatu nge ndagendera wenda nk'umukinnyi nagwa nk'urugero bafashe nk'uramuzamu wa Task ubona ko numuzamu uhagaze neza Task ni ikipe ya mbere iyoboye urutonde hari ya shampiyona muri Kenya nk'uriya muzamu wenda bakareba n'undi mukinnyi
ubona hari cyo yaba arusha kwizera Olivier Bakamese cyangwa uyu Kimenyi Yves, ubona hari cyo yaba basumbye urebye ikipe ya Taska muri Kenya ni ikipe ikomeye cyane, ni ikipe yoboye urutonde kandi uyu mukinnyi ngira ngo ni umukinnyi uri machua afite na experience, mbona hari ikintu yafasha, mbona hari umusaruro yatanga mu byukuri. Ubona Kagere Emed, Kagere Emed ubona yahamagarwa Kagere Emed njyewe nkurikije uko mbyumva nuko mbibona hari ya mu byukuri Kagere Emed ntago yaragakuye kuba gihamagarwa mu ikipe y'igihugu Amavubi nkurikije ku myaka afite, nkurikije akazi yakoze amakipe ya kinyi yatandukanye kandi dukurikije n'umusaruro arimo atanga naho arimo akina, mu byukuri yakagombye kuba harira abandi bana nabo bakigaragaza. Ya uravuze uti Kagere Emed umukinnyi wa Simba aho muri Tanzania rero arakina, ariko Kagere Emed ari mu bantu bitwara neza mu kipe y'igihugu arakina arakina ariko TK hari abandi bana bakeneye kwigaragaza kuko urebye Kagere Emed ku myaka afite Kagere Emed njyewe muzi ndibuka kera cyane ariko muri za 2004 muri za 2004 2005 ndibuka yari ari muri Mukura muri za 2005 yes yari ari muri Mukura agurwa na polisi ariko come on ikipe y'igihugu hari ibintu yari kwiye guhindura umuntu wo muri za 2005 ukiri mu ikipe y'igihugu ariko nabakinnyi nabumenya batagira n'isoni bavuga ati ndashaje reka nsigeho nsigire nabandi bana kuko iyo ugereranyije n'abakinnyi biburayi uzabakinnyi ubwo twumvaga za 2005 ni ba Ronaldo nabo ba Zidane abo bose babaye abatoza nibo bantu bari bagezweho, abo ngabo ni abantu baba legendary babaye abatoza abandi bafite ibyo bayoboye mu mpira w'amaguru. Oya ntugendere ku myaka y'aba ba Haruna cyangwa aba bakagere uri kuvuga iyi myaka ntabwo iyi myaka baba barayihawe ngo babyise ngo nukubera ku nyungu z'igihugu ntabwo aba ari imyaka yabo, ariko nawe iyo ushyize mu nyurabwenge ukavuga ati niyo twagendera ku myaka banditse niyo twagira gute, ariko iyo ubonye nawe igihe waboneye mu kibuga wigendera ku myaka banditse kuko urebye Kagere Emed wo muri 2005 ukareba n'imyaka bashyizeho Kagere Emed yarawuteye arazamukagera muri za 2011 za akinira za polisi Kagere Emed uramwibuka ubwo rero uwo muntu yari makina. Ese ikindi kintu cya mbere ngira ngo bagomba no kumenya mu makipe mu makarabu bakinira bitwara gute, bakinishwa iminota ingahe, kuko uwo muntu uzambwira ngo ejo bundi nibahura n'ikipe ya Mozambique wabonye ikipe ya Mozambique ntabwo ari ikipe yoroshye. Kagere uyu umenya ari umwaka si umwaka wa 16 mu imyaka 16 ari mu kibuga ubwo kandi ni mu Rwanda umenye ko yaje avuye i Bugande naho yarakinaga kuko ubwo abamurambagije bamukuye mu makipe y'i Bugande none iyo myaka tumuzi mu mupira w'amaguru wenda tutaritse Bugande hano mu Rwanda ukambwira ngo imyaka 15 hanyuma ukambwira ngo yatangiye gukina afite imyaka ingahe, nicyo twibazaho rero. Ya niba umutoza niba atari bya bindi twamenyereye byo gukora copy paste hari ibintu usanga ari copy paste, niba uvuze ati tugiye guhamagara urahamagara yeah. N'ubundi abo warusanzwe uhamagara yeah. Ntabwo uzavuga ati reka nje ku mukino wa Simba na Yanga ndebe Haruna azaba ari muri Yanga Kagere Emed azaba ari Simba muri Simba. Ese buriya hari abascout babaho ngo bagiye kureba rambagiza bari abakinnyi TK ako kantu kakunze kugaragara cyane yuko umutoza w'ikipe y'igihugu Amavubi iyo yatumiye umukinnyi ahita yumva ko aho amwanditse n'uwo nguwo azahora muhamagara nta kundi kumukurikirana nta kumugenzura. Twakunze kubibona mu makipe akomeye usanga abatoza bigira kubibuga cyangwa bakohereza aba scout ya usanga nk'ikipe ya Manchester tuvuge iri gukina na Newcastle usanga uriya mutoza w'Ubwongereza Southgate yamanutse ugasanga yaje muri stade bitunguranye bakajya kubona bakabona yicaye muri stade ari kureba barashe urugero wenda ari kureba abakinnyi be ukuntu bitwara arareba ninde nzahamagara ese uyu muntu ari muri forme cyangwa abimeze bite, ariko usanga sinzi ko icyo kintu mu Rwanda kihaba cyo kuvuga ati ndazamutse mfashe indege yanjye ngiye muri Kenya ngiye kureba uyu muzamu nyarukiye muri Tanzania cyangwa ni aho iburayi ngiye kureba ko abakinnyi bakina mbere yuko mbahamagara. Ese ni iki kirusha abo mu Rwanda bakina ku mwanya we, ni iki abarusha? Ugasanga rero ibyo bintu iyo batabigendeyeho ntibitanze umusaruro ikipe y'igihugu ni yandi n'ubundiza ugasanga abakinnyi urabona ko barananiwe kuko ni umukinnyi tutazaho uko akina twumva ngo akina muri Suede
ariko mu gitondo yaza ejo gatatu ejo yaza ya yagenda ukabona ari gusa nk'ukambakamba mu byukure reka TK aya mazina yaba bakinnye birakwiye ko yakagombye kuba ari mu ikipe y'igihugu kuko numukinnye iyavuze ati harimo izina rikomeye hari akantu bifasha ariko TK yaba bakinnye barakuze kuba bari ku rwego mpuzamahanga rw'imikinire uravuga Kagere Kagere Medi oya Kagereho Kagere niba wumva ikinyarwanda Kagere nibwo twumva kuko Kagere yahawe ubwene gihugu bw'u Rwanda ubundi amamukwe ni Bugande Kagere na ubwe yarakwiye gufata icyemezo akavuga ati reka mparira abandi nabo babigaragaza yes wari umukinnyi aravuga ati reka mparira abandi bana mu ikipe y'igihugu ariko muri club akiko agakomeza akikinira muri ikindi TK ikindi kibabaje nuko uyu mukinnyi araza bakamugirira ikizere iminota 90 kandi muri club akinamo ugasanga nta gakina iminota irenze 10 Yes uzabibona no ku mukino ejo bundi uherukaho muri mpuzamahanga Simba yahuyemo ne n'ikipe ya Vita Club yo muri Congo hariya nubundi Kagere nubundi yaje asimbuye yaje asimbura wegeza abanza mu kibuga ya yarasimbuye da sinza kabazo yarafite ariko ibyo buri ya makarabu club yo ukinisha umukinnyi wa yenda w'imyaka kuriya umutoza abazi ukuntu amujera abazi ukuntu ari bumukinishe ariko mu ikipe y'igihugu niyo mpamvu uzasanga nk'ubu ba Fabregas baratera ariko muri Espagne nta mu ikipe y'igihugu ya Espagne ntibakirimo nibabana ahubwo usanga bagishwa inama ahubwo nawe akababwira ati mubigenze gutyo mubikore gutyo yes baraseze harabakinnyi benshi ubusanga bakina mu makarabu ariko mu ikipe y'igihugu bakavuga ati reka mparire nabandi bana nawe ubwo akavuga ati njewe iki gikombe nimara kugikina ndasezera mparira abana ikindi TK nk'uyu musore Haruna niyo nzima ubona kumuhamagara yeah the same nka Kagere nawe na Haruna ni kapitene wa Mavubi yakoreye igihugu ese ku mwanya kina ubona nta wundi muntu wabikora oya bari ya afite nani afite bari abene wabo babiri usanga n'ubundi bose nabakinnyi bo hagati Haruna ubundi yari umukinnyi ukina neza hagati nubwo hari abatoza bajyaga yigeze kuza yigeze no kubishwanira na Eric Nshimiyimana bamunyuzaga ku ruhande ariko buriya hagati Haruna rahamitiriza cyane ariko ku myaka ye na harire barumunawe dufite na barumunawe babiri bakina hagati na abavandimwe babiri hari bamuhagira bariya hari uriya mukinnyi wakinaga muri APR nawe wagiye gukina hanze n'abakinnyi babiri usanga bose ba nina bavandimwe Haruna ni mukuru wabo bavutse babyirutse babona kina umupira bakino akinyaba hakanye nawe kandi ikindi Haruna nawe tanga umwanya uhe barumuna bawe ubaho jihad umwanya uhe muhagira umwanya nabo bigaragaze kuko Haruna ndingira ngo Haruna yatangiye za 2005 uramwibuka yeah, muri za Etincelles yes. Umupira yarawuteye arazamuka muri za Rayon Sports yes ubwo rero Haruna niyo nzima kajya kureba ku myaka afite n'umusaruro yatanga ku ikipe y'igihugu nibyo aba ikipe y'igihugu umusaruro witezeho ngira ngo mu byukuri ntago yarakwiye kuba gihamagarwa kugeza kuri isa yarakwiye guharira abandi nabo bakigaragaza kuko ni benshi kandi babishoboye ku mwanya we umutoza Mashami Vensa harabakinnyi Haruna Kagere Med ntabwo barabakinnyi bari bakwiye guhamagarwa hari amaraso mashya hari abana hari abatera umupira hagati rwose dufite abataka dufite umwataka dufite basugira hari ya imbaraga afite Kagere Med ntakanda ntago yakanda ikindi kandi TK hari urutonde rw'abakinnyi 10 nabonye bashobora kuzahamagarwa harabona bonye badaheruka no mu kibuga yes ntabwo harabona bonye bamaze amezi nkangahe bicaye ngo batari basinya n'amasezerano na bamwe yanarangiye nicyo cyakibazo nyine no ugasanga umutoza agize gutya agiye gutumiza abo bakinnyi ntaza makuru ye ntazi ngo byifashe gute nta n'umuntu boherejeho ngo ajye kureba ugasanga ni ibintu bashyize kuri liste gusa liste ntago izari izatanga umusaruro ngiye uko mbibona bafate ikipe yakinnye chan bongeremo amaraso make yashoboka umuntu ufite akamaro bahamagara umuntu ku buryo uyu mutoza azavuga ati uyu muhamagaye kugira ngo azafashe iki n'iki kugira ngo agire gutya ariko bareke guhamagaza abantu abo bantu baza barya rukituma ni imisoro y'igihugu ariko ugasanga n'ubundi ya chip iracyari the same ariko urazi aho kugira ngo uhamagara umuntu n'ubundi
umukino mugahora mutsindwa uziko wahamagara wa mwana n'ubundi mukawutsindwa ariko wa mwana yabonye experience ari no murugo yes ari no murugo kuko kuko wa musaza n'ubundi aragenda atsindwa ariko aragenda avamo ariko ni nuhamagara umuntu ukiri muto urumva arimo arabona experience arimo avuga ati ubutaha nzabikora gutye afite ikintu nungutse ariko kubije nuko bukiye ariko kumbwangura hamagara ariko wa musaza kumbira ngura hamagara kagere kagere buriya kagere ikiyoni ba bavukirimo kiraguruka hamanuka gusa ahazamuka igishimaho ntigishobora ubwo rero nge TK nge ntekereza yuko ahubwo iriya chipe bakoresheje ubushize bibaye na ngombwa bakomeza bakongera bakanayikoresha yabayongeramo bayongeramo bakayitegura neza bagashyiramo imbaraga bakayitegura mu mutwe ibintu byose bakabishyira kuri gahunda kuko nka Haruna niyo nzima kagere mede oya sigaye Haruna asigaye agendera ku gitambaro gusa ngo ni kapiteni ni kapiteni ariko Haruna niyo nzima nawe yumva ikinyarwanda aburiya nawe azafata ati ndi kapiteni w'igihugu ndi umukinnyi nakoreye igihugu ariko reka mvuge nange ati haye abana cyangwa tuzamuzirira imbere y'andirimba rugamba Cyprien bagimenya gusa bagimenya gusa zotanduragije cyahande urumva sasa rero kagere medi nagende yiri Haruna niyo nzima ya nabasaza nta kintu batabo nibaje hari muri tanzania still nubundi baraza nta I don't think nta kintu bazakora kuko urebye ku myaka yabo umwana ara muri Mozambique azagukubita ikorosa azagukubita ncobo uzajya guhindukira usanga yarenze ewana ariko wabonye nk'ikipe ufashe kagere medi wa 2017 kagere medi wa 2011 na Haruna niyo nzima wo muri icyo gihe uburyo bahindukiraga umwana nakubita ikorosi bazahindukira ugire ngo ni torotori rimikata uryo kuri giha cyabo ku rwego rw'imikinire imyaka yawo nibagere gutya bavuge ati kabisa turasezeye turasezeye umupira ubu ngubu nk'ikipe y'igihugu hari hakongiye kongerwamo abana bafite igihaha kandi banategura future y'ikipe ya Guinea wabonye ikipe ya Guinea yatwakinye ya wabonye abana barimo n'abana bato cyane ubwo ngo average imyaka yawo iri ku kigero kiri hasi cyane yes n'abana bato cyane rero ntabwo bivuze ko umutoza utagomba kongeraho mu bantu bafite experience bavuga ati bagenda bayoboye abandi bakababwira ati mukore gutya ariko nawe azashyiremo ubushishozi ikindi TK ikindi TK ira ikipe ya Guinea harakano nge nayibonyeho ndi nk'umutoza wabonye impuza ndengo y'imyaka yabari yabana aba bantu rero babasaza ari kuzanamo nubundi badafite ikintu bari bufashe ikipe y'igihugu nafate babana bategure nicyo kizere cyuko ni ikipe y'igihugu amavubi ejo heza hashobora kugira ikintu bishobora gutanga umusaruro byibura kibe kinubako oya bakinyi bakuze kabisa baba bakenewe ariko bazurebe uwo muntu ukenewe afite akahe kamaro haba mu kibuga haba nyuma y'ikibuga mu bandi ese na karaba vuye makora imara kora iki urabona nka Portugal yitwaza Cristiano ubu yagiye kugira imyaka 35 nibyo koko Cristiano mu myaka y'ubukure ariko igiye kureba ni hagaze mu kibuga byonyine nibyo yakoze urumva ikipe adversaire iratitira inibigwi nubwo yaba ari bagenda kukaguruka mwacumbagira nta mudefense rushobora gutera monte yasize Cristiano nibishoboka urabyumva uravuga Messi yari maba aba defanseri bose barababayika n'abakinyi bakuze urumva abo bakinyi rero niba hari umukinyi dufite umeze gutyo bamuhamaga nibyo koko TK ayo mazina arakenewe bari mu myaka y'ubukure ngira ngo nabaharuna niyo nzima nabakagere Medi muri icyo kigero ariko urebye Cristiano ukareba Messi ukareba ibigwi byabo have ntuvuge ngo ba Haruna n'abantu z'abari mu kigero cy'aba Messi twe turabye ba Messi n'abana kuri bo kuko igihe tutangiye kumenyera ba Messi n'aba Cristiano ba Haruna bo twabamenye imbere ya gusa nyine ugendeye ku byangombwa tubona officially niyo nyine byangombwa biriya ni inyungu z'igihugu ariko nabo please nabo nibavuga hari akantu waruvuze TK niba koko natwe dufite abantu bafite ibigwi nk'ibyabari niba banafite n'imyaka iruta bakagere Medi na Haruna niba bazane nta kibazo ariko mu gihe nta bantu babona ko bakoze ibintu nka biriya numva niba bashyiremo abana bo bakukira umupira nejo hazaza bahategure yes ubundi niko kuko niba uhamagaye umuntu uvuga uti umwaka utasi nteganya kumubona kandi nta muntu kandi uwo muntu muhamagaye imyaka 15 n'ubundi nta saro n'ubundi nta kintu yakoze kuko muri iyo myaka urabona generation yo bakatete imaze kugenda na bakarekezi nta wundi mwaka byibura amavubi tuvuga ngo yakoze ikintu kigaragara urabyumva aho karekezi Olivier asigiye igitambaro Haruna nta kintu amavubi yakoze never
urumva ubwo rero nabo bavuye mu nzira nibave mu nzira basigire barumuna babo exactly Soka 21 rero icyo twavugaga ni icyo ngicyo cy'amavubi uko umutoza agomba kuhamagara mu kwitegura uyu mukino umukino uzabera i Kigali ushobora kuzorohera ikipe y'amavubi ibyitwayemo neza buryo ukinira mu rugo iwanyu buryo inkoko amahirwe inkoko iri wabishondo mukara nibyo rero icyo twabibutsa ni ukugira gute ngira ngo TK Soka 21 murabizi ko ari inzobere mu bucukumbuzi ubushishenguzi n'ubushakashatsi twagira ngo tubibutse gukora subscribe sharing kandi bakande like bakane nakazogera TK kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibagereraho ku gihe murakoze.